Amen. Tugiye kureba ibyahishwe. Ingegera ya mpano ikina porno. Nawe yumvise indege zikajya ku mugaragaro. Yumvire pasiteri nawe pe, ibyo bintu ntumwitinye, byasubiramo neza kuko ni umuntu w'umugabo yakoze biriya bintu, ari umuntu w'umugabo utangiye. Amen. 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 Tugiye kureba video yahishwe ya mpano akina porno ku mugaragaro. Ibyahishwe na ya mpano bikerekanwa ku mugaragaro. Amen. Ari kugira. Oya, uretse pasiteri, komeza. Amen. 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 Ingegera ishaka gukina porno. Oya, ahubwo ni ingegera iraza gukizwa uko biriya bintu yakoze. Mubwire. Ehe, soma muri Zaburi. Karawereke dusome mu Byahishuwe byeretswe ingegera. Amen. Amen. Umusore aridumbagaza ajya imbere y'umukobwa, aramubwira ati: Amen. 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 Aramubwira ati: Oya, dusomere wewe tuzamurire. Amen. Amen. Nguko mwari mumaze kubibona uko yavuze. Yego. Mbo Bruce Melody niwe ukunze kubivuga neza. Ya mpano abwira uyu mukobwa Ariko ati, unama ngujye ati nyuma. Ya mpano ngo ubera ku ntera arabivuze. Uretse, oya, uretse ubwo ya mpano ubundi yari yanabishekeye kuva kera. Wumve ngo uzi gukunda ng'umukobwa w'Umurundi, buriya arabikunda. Impamvu mugiye kuyumva. Amen. Amen. Ya mpano akina porno yamanje kuvuga ngo uzi gukunda n'umukobwa w'Umurundi, yarabihaze, yarabigize iki, yari yarabigize ingeso, ariko rero uriya mugabo ni imbwa amupositinze. Oya, niko Aya no. bimeze. Reka, aya, turi mu rukiko. Hari ibimenyetso Oya. bigaragaza ko ya mpano yari Uriya mugabo ni imbwa, uriya mugabo ni imbwa. Gute umuntu yifata araguhamagaye? Oya, ntabwo ari ya mpano. Okay, gute umugabo yifata agapositinga umugabo w'umugenzi we yambaye ubusa, kariya kantu twakagaruka? Ntabwo bishoboka kwa mugani. Biriya bintu birashoboka. Ariko niba yabona rero kwikorera ibintu bye atujije nabipositinga ku giti cye, uri kuba uriya mugabo nawe ni imbwa. Ntabwo yari akwiye kubipositinga, uretse tuvuge ngawe uri kwirwanaho. Ubwo na buriya wa najya ubwo najya gupositinga. Ibyo bintu mwe muri Oya, kubyitiranya. Nkubwire, ukunda kurarana n'abagore babiri, nabipositinga ubwo kiganiza abantu umugabo muzima. Nta kibazo wabipositinga. Bwaba ari ubu, bwaba ari ubu. Ubwo ukuntu bimeze, ya mpano yari yarabipanze. Wibuke ko ari indirimbo yabanje kubiririmba ngo uzi gukunda umukobwa w'Umurundi. Biriya byona biri kumvikana niba yamano Nuko bari basanzwe babikina, wa mukobwa w'Umurundi abigira ibanga. Babigize ibanga. Ariko kwa mugani no Ariko kupositinga nyine rero nabyo. kwa mugani bagiye kuyipositinga, yari yabigize ibanga, babimenya nyuma n'ubundi. Birapfubuka. Nari byarahishwe, yamano yari yabishe. Wa mukobwa w'Umurundi nyine arabivuga nyine, uzi ko wundi umukobwa w'Umurundi ariko shaka. Ariko tena nayo tubigaruke, uriya mugabo nawe ni imbwa pe. Nibyo, ya mpano yakinye ibyo nibyo. Yamano turamukunda.